Reka nongere ngusuhuze. Ngiye kukwereka uburyo ki ushobora gufungura YouTube channel. Maze kwikandaho, iyi ni YouTube channel yanjye. Uramanuka hano hasi ahangaha kuri kano ga flèche, uzamuka hariya hejuru yitwa view channel, hariya hejuru akaba ariho kanda. Ukimara kuhakanda urategereza, urabona hano hameze nk'agakaramu, niho uri bukande. Aha hari agakaramu hano hejuru, ukimara kugakandaho urabona ni amazina hashobora kuba handitsemo Shukuru cyangwa se n'iki. Ahangaha urahanza wandikemo Ibyuma TV, @TV, bitewe n'ikintu ushaka, hanyuma usevinge. Hano hepfo ni uburyo ki YouTube channel yawe ikora. Hano hejuru ni izina rya YouTube channel yawe, hano hasi hano description. Mbona ibintu biba byumvikana, biba bihise bigaragara. Hanyuma iyo umaze kubikurikiza, ngiye kukwereka uburyo ushobora kuhauploadinga nka video. Ukaza ugakanda kuri aka kantu k'akamenyetso. So umara gukanda ku kamenyetso, ugahitamo video hagati muri izi ngizi cyangwa se mu zo uba waeditinze muri Shortcut cyangwa CapCut, ukafatamo video wumva ushaka. Ukimara kuyifata rero urabibona, njyewe hano ko ntashaka kuhauploadinga.